mu cyumba cya munani muri pavio niho nari ndwarije mama. Ubwo nagiye kubona mbona baje mu cyumba cya munani muri pavio aho mama yari arwariye, bamwica urupfu rutari rwiza. Nabirebye n'amaso yanjye, mama wanjye ndibuka ko yapfuye avuga ati mbabarira sinzongera, mbabarira sinzongera. Ntazi n'icyo azira. Imirambo y'abatutsi bari impande zose hano mu mujyi wa Kigali bamaraga kwicwa, imirambo yabo bakayifata bakayizana kuri morgue ya CHK ku bitaro bikuru bya Kigali. Icyitwa umututsi, uwitwa umututsi nta burenganzira yari afite bwo gutirimuka ngo ave aho ari, ava hajya, ave hano ajye hariya. Rero abavuga ko jenoside yatangiye neza indege ihanurwa ntago ari byo. Yes, reka mbasuze kandi nongere mbaye ikaze bakunzi mukurikiye Impanuro TV ndetse mugakurikira na 5 to 5. Dufite na Kizabonwa TV, harimo na Slim Jesus TV, n'amateleviziyo menshi twaburije hamwe kugira ngo tuze gusura uwitwa Buryohe. Ndabashimiye rwose kuba mwasuye family Buryohe. Yego. Rero mbere yuko dutangira ikiganiro, reka dutangire tukubaza tuti Buryohe umugabo w'abana bangahe, ese avuka mu muryango w'abana bangahe, ese aracyafite ababyeyi? Ariwo mu kiganiro. Nje abana mfite ni 5. Abo mvukamo rero turi 13. Turi 13. Ni nanjye wa nyuma wa 13. Yego. Ndi bucura n'impanga. Twamenye amakuru ko jenoside nawe yagizeho ingaruka zikomeye kuko yadutwaye imiryango. Uko niko kuri. Yego. Turagira ngo rero utangire urwo rugendo, utubwire urwo rugendo rw'umusaraba wahuriye muri jenoside yakorewe abatutsi 1991. Nk'uko ubivuze cyangwa ubimbajije, nibyo koko nahuye n'umusaraba utoroshye ukomeye, sinanjye gusa twa tuwusangiye twese nk'abanyarwanda muri icyo gihe bahigwaga. Rero jenoside yakorewe abatutsi muri Mata 1994 yabaye ndi umwana muto, mfite imyaka 15. Ariko urumva ko umwana ufite iyo myaka aba afite ubwenge, kuko nk'ubu ngize imyaka 44, ariko ibyabaye icyo gihe byose ndacyabyibuka. Rero ugutangira kwa jenoside y'abatutsi yakorewe abatutsi yatangiye ndi mu bitaro bya CHK, ariho nari ndwaje umubyeyi wanjye umbyara mama. Yari arwaye bisanzwe kuko umuntu arwara umugongo, arwara malaria akajya mu bitaro, kuko ndibuka ko na jenoside yakorewe abatutsi ijya gutangira yari hafi gusezererwa. Murumva ko yari amaze gufata agatege mu burwayi yari arwaye, agiye gukira, ari mu mpera zo gukira. Nibwo rero jenoside yatangiye. Nk'uko bizwi, jenoside yatangiye ku itariki 7. Urumva ko uwahigwaga aho yabaga ari hose, kuko ndibuka mu bitaro bya CHK uwitwa umututsi yatangiye guhigwa, uwitwa umututsi yatangiye kwihisha, aho yarazwi mu cyumba wenda runaka, muri sale runaka, kuko ahazwi ugasanga agiye kujya ahandi mu buryo bw'iki bwo kwisha kugira ngo aticwa, kuko amakuru yari amaze kumenyekana. Ariko njye kuko nari umwana ntabyo narinzi, kuko indege y'uwari perezida w'icyo gihe Juvenal Habyarimana ikimara guhanurwa, byari tariki 6 mu masambiri gutyo saa 3 z'umugoroba. Nibyo bavuga ko ariyo yabaye intandaro yo kugira ngo jenoside ibe, ariko nk'uko bizwi jenoside yatangiye gukorwa mbere. Ntabwo twavuga ko jenoside yakorewe abatutsi yatangiye gushyirwa mu bikorwa ku ihanurwa ry'indege y'uwari perezida w'icyo gihe Juvenal Habyarimana.
amateka turayazi. Za Bugesera batangiye kwicwa kera, bafashe abatutsi babavana hamwe babajyana ahantu za Bugesera mu mashyamba hari amasazi yatetse. Mu biranga jenoside cyangwa gutegurwa kwayo harimo no gufata muri ba bantu bahigwa cyangwa bagennye ko bagomba kwicwa bakabashyira ahantu hamwe. Nta yindi mpamvu, kugira ngo biborohere kubica. Twagiye tubona rero ahantu henshi abatutsi bagiye bashyirwa kugira ngo byorohe kwicwa, biborohere kubica. Ibyo rero byatangiye mbere mu mashuri. Ndibuka mu mashuri nigaga ari muri primaire hano ku Ntwari, ariko byarenze aho irangamuntu bashyiramo ubwoko Hutu, Twa, Tutsi, bigera no mu mafishi y'abanyeshuri. Ubwo murabyumva? Wasangaga ifishi y'umunyeshuri irimo Hutu, Tutsi, Twa, kugira ngo n'umwarimu wigisha abo bana amenye ngo abatutsi naba, abahutu naba. Murumva intera byari byafasha, byari byarenze irangamuntu bigera no mu mafishi y'abanyeshuri. Rero abavuga ko jenoside yatangiye neza indege ihanurwa ntago ari byo. Ntago aribwo jenoside yatangiye. Tuzi ko abatutsi batangiye guhunga muri za 59. Ubivuze neza. Bahungaga iki? Bahungaga ubwicanyi bw'abahutu. Kuki hatahunze abahutu? Bivuze rero abatutsi batangiye kwicwa mbere. Ubwo ni jenoside yari imitangira ibakorerwa, ariko noneho ishyirwa mu bikorwa neza kuri iyo tariki 7. Ku ndunduro bavuga batereka nusa n'umututsi wari we wese tumuvane kuri isi. Rero warumbajije ngo urugendo rwanjye rwagenze gute. Urumva ko nari umwana muto uri kuri mama, indege igihanurwa, wasanga udukundi tw'abantu muri CHK jyu bajyujyura. Kuko nari umwana rero nkumva baravuga ngo indege ngo yahanutse ngo y'umubyeyi, ibintu nkumva nyine ni story tu, kuko nari umwana. Ariko kera kabaye bigeze mu gicuku mu saa 6 z'ijoro zinarenga, urumva ko byari byageze ku itariki 7. Mbona imirambo itangiye kuza, abantu nabonaga bataryamye, ndavuga se abantu batari kuryama biti. Nanjye ngira amasiko ngo ndebe ibintu birimo bitendekwa cyangwa bikurikira hagati aho. Uko iminota igenda tukabona imirambo irimo iraza, ijyanwa hehe? Kuri morgue hepfo. Bimbana urujijo. Mama ntabyo yamenye. Oya, ntabwo yari arwaye cyane, kandi yari mu gihugu cyo gusezererwa. Ariko ndahamya we ko barinze bamwica, ubwo nabyo ndabigeraho. Barinze bamwica ataramenya ko n'indege yahanuwe, ndumva atarigeze abimenya. Noneho ubwo indege nakubwo imirambo itangira kugira gute? Kugenda izanwa. Kumbi ni imirambo y'abatutsi bari impande zose hano mu mujyi wa Kigali. Bamaraga kwicwa, imirambo yabo bakayifata bakayizana kuri morgue ya CHK ku bitaro bikuru bya Kigali. Morgue yaje kuzura, bya bisanduku niba ari bifuru, bimeze nk'ibifuru bakurura gutya bakinjiza harimo umurambo. Byaje kuzura, bashyiraho ngaho noneho kuri sima nyine, kuri sima n'imbere muri morgue. Imirambo y'abatutsi nabwo iruzura. Nibwo bagize gute? Bahise bavuga batereka tubashyire hanze. Mwari mwabona nko ku bigo by'amashuri cyangwa ku bindi bigo biteka uburyo barunda amasiteri y'inkwi, niko byari bimeze mukuru uwo munsi ku itariki 7 ariko jenoside yatangiye nyir'ubwite. Niko byari bimeze, amasiteri y'abatutsi bishwe, kimwe cyuzura, ikirundo kimwe cyuzura, ikindi kirundo cyuzura, ugasanga bimeze nk'iki, nk'amasiteri y'inkwi bagize. Abo bose bari abatutsi bari kuva Kimisagara, bari kuva Nyamirambo, bari kuva Gitega, bari kuva
Biryogo, bari kuva Nyakabanda, bari kuva hose. Mu gitondo rero nari imenyereye nyine ko abavandimwe mukuru kwa mukuru wanjye bangemurira, batugemurira ngiye na mama ibya mu gitondo breakfast. Menya amakuru ko nta muntu uri kugenda, nari ntangiye kugenda afata amakuru. Noneho menya amakuru ko nta muntu uri mugenda, ndavuga nti ndabaho nte, bimbana ihurizo, birancanga, inzara itangira kugira gute, kunkubita. Kumbi na bakuru banjye aho bari n'umugore we ndetse na papa bose nta numwe utarabuka ngo ave aho ari, kuko ako kanya icyitwa umututsi, uwitwa umututsi nta burenganzira yari afite bwo gutirimuka ngo ave aho ari, ava hajya, ave hano ajye hariya. Icyo gihe hari kantine muri CHK, umuntu yaragenda akagura igikoma, nk'ijaga y'igikoma. Icyo gihe amafaranga yari akigize, ukayigura nk'igiceri cy'icumi, icumi rwose ryaguhazaga ku gikoma. Ubwo kuko nari maze gusonza, mbona nta muntu nakwaka ibiryo, nibwo nagiye ngana kuri kantine. Ubwo unguriye, ubwo nkagira Imana nkabona ngize icyo shyira mu nda. Aho nshimira umumama namenye amakuru ko yitabye Imana nyuma, umumama witwa Laurence, wabanaga n'ubumuga, afite imbaga ebyiri ku mpande zombi, agendera mu mbaga ebyiri. Ndibuka yanzaniye, yakoraga muri Croix Rouge, akorana na mushiki wanjye witwa Mukabagira Nosiata. Ndibuka ko ntangize ngo ndayizimije. Ndibuka ko yanzaniye igisorori kirimo imvange z'ibitoki, ibirayi n'ibishyimbo. Byancumye iminsi. Ariko ubwo mwibuke, niko imirambo y'abatutsi irimo igenda izanwa, irundwa imbere ya morgue. Bivuze ngo morgue yamaze kuzura. Kandi ubwo ni nako hazaga n'imirambo y'abasirikare ba leta y'icyo gihe, nabo babaga bavuye ku rugamba, barashwe n'abandi bapfuye. Ubwo barwanaga n'abande n'inkotanyi, inkotanyi zishaka guhagarika jenoside yakorerwaga abatutsi. Ahantu haje rero kuba ingorabahizi, byageze aho n'ibitanda biruzura, byashyirwagaho abasirikare ba leta y'icyo gihe n'abajandarume ba leta y'icyo gihe. Ndibuka umusirikare wa leta w'icyo gihe yaraje ahagarara ruguru, kuko mama nari murwarije muri sale yitwaga Pavillon, niba ariko yitwa n'iki gihe simbizi, ariko yari VIP icyo gihe kabisa. Ni sale nako cyari icyumba kijyamo abarwayi babiri gusa. Urumva icyo gihe cyari VIP. Ruguru ya Pavillon hari umukingo, nabonye barashyizeho indi nyubako, ariko mbere hari umukingo, ku buryo imodoka za gisirikare zazaga zinyuze mu marembo ya CHK kuri ya muyareba, zigahagarara ruguru ya Pavillon neza gutya, ku buryo wabaga asohotse muri Pavillon yabaga areba imodoka gutya ziri hejuru ye. Ndibuka umukobwa cyangwa umumama, nabonaga akuzeho n'umumama w'umusirikare afite imbunda, ubona ko afite n'amapeti, yatanze itegeko aravuga ati abatutsi bari ku bitanda. Yaraje ari kuri konvoyi y'imodoka zizanye imirambo y'abasirikare ba leta b'icyo gihe bakomeretse n'abandi bapfuye. Ahabwa amakuru ko ibitaro byagize nako ibitanda byagize gute, byamaze kuzura. Nibwo yavuze ati se ibyo bitanda nta batutsi babiriho? Ubwo nawe urabyumva icyo rashatse kuvuga. Ibiriho abatutsi babivanweho. Yego,
yego rwose muri paviyo muri CHK. Ubwo muri paviyo ndibuka hahise nako mu masare yose wasangaga muri korodoro naho hagize gute, hari inkomere zaje, ibitanda byabuze, zikaryama bakazishyira muri korodoro mu gihe bitegereje ko zitabwaho n'abaganga. Ndibuka haziyemo uwari diregiteri wanjye ku kigo cy'Intwari aho nigaga, aho nize icyo gihe, witwa Alphonse. Nawe bari bamutemye, ariko sinzi niba yaragumye kubaho, niba yarapfuye, ariko nzi ko yaje bamutemye, babura aho bamushyira ku gitanda, ubwo bamushyira hehe, muri korodoro n'abandi. Nibwo rero itegeko ryatanzwe ko umututsi uri ku gitanda agomba kugira gute, kuvaho kandi bakicwa. Ndibuka mu cyumba cya 8 muri paviyo niho nari ndwarije mama, nibwo bamaze gutanga iryo tegeko barebye ahantu hose hari abatutsi. Impamvu mvuga ko aribo bagizweho n'izo ngaruka nuko icyo cyumba twari turwariye, mama yararwariyemo, harimo n'uwari urwaye w'umuhutukazi, ariko ntacyo bamutwaye, w'umunyaruhengeri, ariko yari afite umutima mwiza kuko nabo hari uburyo bangaburiyemo. Ntabwo bitaye wenda kuri bagenzi babo ibyo bakora, ariko uwari umurwaje muri umunawe rwose barangaburiye, bamba hafi. Nubwo bitabaye kenshi, ariko nabo ndabashimira niba bakiriho. Niyo baba barapfuye nabwo ndabashimira, kuko hari igihe yabarishwe n'indwara, impanuka, birashoboka. Urumva ko niba uwo musirikare yari amaze gutanga itegeko, hagombaga kuvanwaho abatutsi kuri ibyo bitanda. Ubwo nagiye kubona mbona baje mu cyumba cya 8 muri paviyo aho mama yari arwariye, bamwica urupfu rutari rwiza. Nabirebye n'amaso yanjye. Serumu murazibona, serumu, iriya migozi yayo icamo y'amazi ya serumu, umuti murabona ntabwo upfa gucika, uba ukomeye. Ni wo banigishije mama wanjye paka ashize mu mwuka. Mama wanjye ndibuka ko yapfuye avuga ati mbabarira sinzongera, mbabarira sinzongera. Ntazi n'icyo azira. Yewe ndahamya ko we n'icyo gihe bitewe nuko yari yibereye mu cyumba atasohokaga, ibyuko indege yahanuwe nta nibyo yarazi. Ibyuko hari imirambo iri kuza y'abatutsi yishwe, mu by'ukuri ntabyo yarazi. Yari kubimenya iyo asohoka. Ibyo yagiye kubona nari impari, we yagiye kubona bamuhingutseho. Nta nubwo yarazi biri gutendekwa muri uwo mwanya, ariko nyine yapfuye avuga ati sinzongera, mumbabarire sinzongera. Ariko n'ubundi abaje gukora icyo gikorwa bari abasirikare. Bari abasirikare bavuga ati uyu si we mututsi batubwiye, nta kundi nyine bakoze ibyo bagomba gukora. Mama yarinze ashiramo umwuka muri uwo munsi, bamunigishije bamuzengurukijeho umugozi wa serumu, arinda agira ahera umwuka, avuga iryo jambo mumbabarire. Ubwo ni nkaho yakavuze sinzongera kuba umututsi. Kandi igihe cyari cyageze. Noneho wa murwayi wundi twari twegeranye, murwaza we bo ntago bahigwaga, yari mu bwoko bw'abahutu, yanshiriye isiri, kigenda batakwica. Ntago bari bakubonye wowe? Nyine nari aho ngaho mbibona ibirimo gukorerwa mama, anashizemo umwuka, nibwo yanshiriye isiri, kigenda batakwica. Mpita ngenda. Nyuma yarambwiye ati uzi ko iyo utagenda bamaze kwica mama wawe babajije ngo ka gatutsi kandi kari hehe kamurwaje. Urumva ko navuga ko uwo muhutu yangiriye akamaro, kuba yarambwiye ati genda batakwica. Ubwo rero mama ubwo amaze kwicwa, urumva ko umutravayeri ubuvuye aho ngaho
ubwo nahise mba Kabwera muri CHK mu gihe ntarabona uburyo mpava. Umutaraveri yaraje afata umurambo wa mama, ubwo nawubonye bawumanura kuri burankari, ndawukurikira baragenda nawo umurambo wa mama bawushyira ku batutsi bari bamaze kuba benshi aho ngaho imbere ya morgue ya CHK. Bamushyira muri kimwe mu birundo byari aho ngaho, ndabibona ntacyo nari gukora, ariko urumva nagize agahinda. Noneho mbona ko bimwe by'umuteto nari mfite amazi atakiri yayandi. Mbona abantu batangiye gukwira imishwaro, batangiye kwihisha, ugasanga umuntu, kuko ndibuka ko hari umuntu wambwiye ati ngwino nkujyane nguhishe muri CHK. Ngiye nsanga aho ari hari nk'abandi bangahe b'abatutsikazi n'abasore bangahe bihishe, nari nzi ko batakiri naho ngaho wenda bigendeye, ariko tubonaniramo aho ngaho. Ariko noneho inzara biza kuba ikibazo, biba ngombwa ko umuntu agomba gusohoka agashaka icyo kurya, biba ikibazo. Kandi gushaka icyo kurya twagombaga kugana hahandi hehe kuri kantine ya CHK. Nibwo tugiye kubera ko twabona icyo turya cyangwa tunywa, dusanga n'ubundi imirambo iracyaza, imirambo y'abatutsi bishwe bari kwicwa, imirambo y'abasirikare bari kugwa ku rugamba, yose yazanagwa aho ngaho.